Genda Kamuzinzi, nanjye ndarya kweli. Ahubwo se ninde umpamagara? Njyewe chéri, ngo ndakwica ndaka. Sha bwakeye pe. Mbega se wambaye gute koko, chéri? Nimeze ute se? Sha ni sawa. Chéri, kugusa nagushimira. Ego. Ntabwo kuva ukuntu byari bimeze. Uruzi ukundi ukuntu do hano ukuntu nagukunze bikomeye. Ego. Cyane. Sha nanjye umva, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Gusa rero, ntabwo nzi ko umeze kuriya sérieux, kuko ubu ibintu wankoreye navuga nti si ako si chéri uyu munsi niwe cyangwa ntabwo ari we. Si ureba simaze iminsi 2 nungura telefone, nzamara icyumweru. Umva, smartphone yanjye ya 80 yitege. Umva. Ko njyewe ni ikibanza no gitanga. Ingo pe iyi. Ariko ibi rero nze ngwerekeze kugira ngo udasanga umubyeyi wawe yarakaye. Yatashe iyi. Izi karitsiye ni izinaha iwanyu. Ewa chéri, ako warenda ukuntu dutuye mu Kiyovu. Ariko uriya murima nibawuguha niho tuzaba. Ca umva, nzahita nubaka. Jya urambwiza ubwo wenda ujya uranca inyuma. Njye nakubeshya, chéri? Nzagusanga n'undi mukobwa. Eshwi, nawe nitaga wenyine do umutima wanjye wose utwaye. Aje utuma nirata. Chéri. Arega ni keza. Sawa. Bo rero sibyo, hari ahantu ugiye kujya, ubwo reka mbiguretse. Sawa. Nawe kuri phone. Genda Kamuzinzi, nanjye ndarya kweli. Ahubwo se ninde umpamagaye? Cyakimere wallahi. Allo, meze neza, ndi urwembe ebana, nta kibazo rwose. Uri mu rugo ngo nze gusure? Ah, rwose ndahari, nta kibazo, ndaje none unyitegure. Sawa sawa, iminota 5, sawa. Komera cyane. Mwana. Noneho mwa. Mwana, mvuye hano hirya. Umva man, saa ngapira? Saa 5. Ko ndi kubona uri kwihuta usugiye. Umva man, ngiye hano imbere. Imbere gukora iki? Umva bro, hari icyana kimpamagaye neza neza, ubu ndi kuri plot ya danger. Cyane ari mbizi pe, ubwo imyaka igeze koko niyo kwambara ubukabutura, ubusuti, ukajya kureba ibyana. Umva bro, ndacyari muto ya petit yangu. Uzi yuko nari nzi ngo ni wowe tujya turafatiraho urugero. Urugero si urugero iki man? Umva man, nkubwire, wowe ibyana mfite do nkweretse muri amafoto, ntabwo wakongera kuvuga ibyo bintu. Uzi uko wowe Kamuzinzi ntitwemeraga karitsiye inzu uko none ubukabutura, uzi uko nukomeza mu by'ibyana ntabwo uzavamo ubwo bukabutura. Wowe se ko wambaye ipantaro ndushike? Wanjye biri ubu ntuzi njyewe ukora umugabo nkawe ufite iyo myaka agomba kwambara ikabutura koko? Ariko njyewe reka nkubwire, njye ushobora kuba undusha kwambara ipantaro, ariko njye nkakurusha kwambara ikabutura, ariko njye nkakurusha ibyana bigezweho. Ibyo byana se byana ni ibiki kabura kutajya mu bintu bizima Umva ngo bro, ni ibyana. ahubwo wowe reka nkubwire, ushatse wava muri ubwo buyobe bwawe, ibyo ngibyo byo kugira ngo uri umukristo wapi bro. Ubwo turutse iwanyu urafata urugendo, si mwe mwigeze bagasunga rero inaha, kandi wasanga ari mwe mupfumura. Man, Nyama. ibyana njye pa mfite nawe ntabwo wabivirira, petit yangu, urumva? Ahubwo reka nkwereke. Ubwo cyo ugiye kujya gusura ibyana? Byihore. Ubwo se umukobwa ugwiriye ntuwahera? Umva man, ariko reka nkwereke akavumo bro. Ariko rubanda ndi mushishwa ndagaza. Wareze umwana. Uyu mwana yaremeye yemera imbwa ngawe igihetse igicucu. Ukaba wifuza kumureba. Man, uko ndabizi ni kagashyari k'abantu waba nta muntu wifuzaga ko utera imbere bro. Oya, n'abakobwa biteshaga icyubahiro ko. Umva bro, Mbona ndebera icyana. ndumva rero mfite ishyari, njye ndagiye mfite gahunda. Shakama ndakizima cyane. Sawa sha, ariko urimbwa. Ganda sha. Urimbwa kabisa. Kubara. Takasha, mwe muzahora muri urifata nk'abakobwa. Chérie, Ah, igisheri. Ah, mister. Ah, chérie. Mister mukunda. Meze neza Koko cyane. sha wantindije uzi igihe nagutegerereje. Nari ngukumbuye cyane. Basi karibu. Amakuru. Twakumva. Gusa umugabo pe. Cyane pe. Abandi bacumbikira abagabo nyine ngaho baba wicaye bakubwira amakuru. Ubu rero chérie, naraye ndi kugutekereza. Shabyihora njye narakurose gusa uje nari ngukeneye. Umva rero, umpamagaye niko mve nkibyuka. Ndavuga ati mwana chérie umpamagaye nkicyumva telefone ivuze. Ndavuze ati ngo Ntabwo nari ndari tutari bose. Chérie rero mwana we, nari ndi kureba kuva twatandukana ujya munsi uza kunsura. Navuze ati nanjye nzongera. Ako chérie kambwira kawe. Ahangaha kuza hano bijya bimbangamira waretse nkajya musanga iwawe. Iwanjye? Abana. Hajya abana bavuye ku ishuri. Wasanga hari nk'uje mu nzu atakomanze nyine mfite abana urabizi waretse nkajya nizera iwawe. Nta kibazo chérie, ujya azajya uza nyine ntuzi ko nta wundi muntu uba urimo, wowe uzajya ahubwo mbwira ngo Sinkukundira sha niwe mugabo sha niwe bavuze abandi wumva abandi bose bacumbikiye abagabo sha none umeze neza. Chérie, mama, Wende mama chérie kuva ryari? Mama, hey, uwo muri mwe si umugabo wawe ni chérie wawe ni papa siko bimenye. Inde? Oyo, Chérie mama inde? None Ntabwo ndi kubyumva. Yewe ntabwo ndi kubyumva. Ni umugabo wawe se? Ntabwo ndi kubyumva. Ntabwo ndi kubyumva. Wende? Akantu kazajya karapfa karangwa umugabo. Mama chérie ngo birajya kuva ryari? Gondere, Nyabuneka mwe mutuje, mwe mutuje. Batuzi iki, ibintu uzamure. Wowe mwana, wowe mwana. Ufite icyuyu, yewe urambiho mwamenyana. Ahubwo ariko ndumirwa. Icara njyewe ubibwire. Chérie Ingo nyinshi. Iki kihetsi ngo ni chérie wanjye. Ejo bundi yateye inda, ubu ifite amezi 3 mvuye ejo nari narayeyo. None ngo ni chérie wa mama. Ngo none Mwese mutuze. Njyewe mfite Mwese mutuze. Muceceke. Oya, oya, njyewe umaze Mama tuze. Nawe tuze. Chérie, ngo ndakwica ndaka.